Ministeri w'umutekano Denis Monastiske wari umwongereje yavaniye nina kimwe na Tisiana Shutiaka wari umujyanama wa Ministeri w'umutekano bose bapfiriye muri iyi mpanuka ya kajugujugu ndetse n'umunyamabanga wa leta muri iyo ministeri Bwana Yuri Lubkovic. Uyu Ministeri w'umutekano Denis Monastiske niwe mutegetsi wa mbere wo ku rwego rwo hejuru mu butegetsi bwite bwa Ukraine upfuye cyangwa wishwe ku mpamvu zifitanye isano n'intambara n'Uburusiya. Nubwo byemezwa ko yaba ari impanuka nyine ya kajugujugu, ariko icya mbere ni uko n'ubundi mu ngendo zabo za buri munsi abategetsi muri Ukraine ubu ngubu biyo bagiraho bava cyangwa bashaka kwerekeza ahandi buri gihe bikorwa mu buryo bwo kuguruka muri za kajugujugu zigendera hasi cyane ku butumburuke budakwiriye kurenga uburebure bw'ibiti hasi cyane y'inyubako ndende z'imiturirwa. Ibyo ni ku mpamvu zo kugira ngo izo kajugujugu ze kuba zabonwa n'uruhande rw'umwanzi abarusiya babe bazipima ibisasu zihanurwe. Ikindi ni uko abangaba nabo kajugujugu bari barimo yagonze inyubako y'ishuri ry'ikiburamwaka higahita ihanukiraho ngaho higasandarira mu kibuga abana bakeneramo. Bamwe muri bo nabikabahitana kimwe n'abandi bari mu nkengero zaho ngaho. Haguye abagera muri 18 bose hamwe barimo n'abapiloti b'iyi ndege aba bategetse muri Ministeri y'umutekano ya Ukraine n'abari batwaye iyo kajugujugu nabo yasanze aho ngaho kuri iryo shuri ikabasandarira impande. Byose ni byabaye ejo kuwa gatatu hakirikare mu gitondo mu masaha y'isambire abana bamwe bageze ku ishuri abandi barimo berekezayo n'ababyeyi babo. Ni kajugujugu n'ubundi nayo bidatandukanye cyane n'uko bayahanutse mu buryo bw'ubutumwa bw'intambara kuko n'ubundi Ministeri w'umutekano nabo yari kumwe nabo n'ubundi bari bagiye mu bice biberamo imirwano ashaka kujya kuganirizayo abayobozi bakuru b'ingabo ndetse n'abaturage. Mu iperereza rigikomeje ku cyaba cyarateye iyi mpanuka urwego rw'ubutasi n'iperereza rya Ukraine SBU ubu ruri gukusanya ibimenyetso byose ngo hamenyekane neza niba iyi kajugujugu hari uburyo yaba yarangijwe bigambiriwe wenda kugira ngo ikore iyo mpanuka ihitane uyu mutegetsi wari Ministeri w'umutekano n'uwo mwahubwo mu bingenzi cyane mu butegetsi bwa Perezida Volodymyr Zelensky ndetse wafashwe n'igihe kinini nk'umwe mu b'imbere mu bagize uruhare rukomeye mu guhagurutsa abanya Ukraine muri rusange ngo barwane n'Abarusiya be kwemera ibyo bafashe nk'amananizo Uburusiya bwabashyiragaho yo gukurikirana ibyo bwasabaga kugira ngo bwe kubatangizaho intambara. Ikindi ubu ngubu cyitaweho cyane uretse gukeka ko wasanga hari n'abagambanye n'Abarusiya maze hakagira abangizi yo kajugujugu kugira ngo ikore impanuka. Haranarebwa nanone niba bitajyana n'ikibazo cy'uko ikirere ngo cyari cyuzuye ibihu biremereye kandi n'inyubako zose ntatara na rimwe rishobora kuhaka kuko umuriro w'amashanyarazi wahagaritswe mu bice binini bya Ukraine kubera ibitero by'Uburusiya. Hakaba rero hari hijimye bikaba nabyo byatera n'ubundi iyo mpanuka y'iyo kajugujugu igasekura iyo nyubako. Byose ntakirafatwaho umwanzuro wa nyuma biracyakorwaho iperereza. N'impanuka ejo kuwa gatatu yabereye mu bice bya Brovary bibarizwa mu majyaruguru y'inkengero z'umurwa mukuru Kiev. Kirilo Timochenko n'umuyobozi wongereje w'ibiro bya Perezida wa Ukraine yavuze ko Ministeri w'umutekano nyakwigendera Denis Monastiske n'itsinda ryabo ngabo yari kumwe nabo ngo bari berekeje mu bice ubu ngubu biberamo imirwano. Nk'uko n'ubundi yari asanzwe akunze kubigenza hari ubutumwa ageza ku ngabo n'abaturage babarizwa muri ibyo bice biberamo imirwano ariko we yirenze kugaragaza neza ibice berekezagamo ibyari byo. Naho umuyobozi mukuru wa polisi mu bice by'amajyaruguru y'Uburasirazuba bw'umujyi wa Kharkiv Volodymyr Timoshko niwe wagezaho avuga ko muri icyo gice ariho abo bayobozi bakuru muri Ministeri y'umutekano bari berekeje kandi ngo bari babanje no kubateguza ko baza kubareba bakagirana ibiganiro. Ibyo ngo byari byarangije kumvikanwaho kuva ejo bundi kuwa kabiri ku manywa. Ministeri y'umutekano muri ibi bihe by'intambara muri Ukraine niyo ifite akazi ko guhuriza hamwe amakuru menshi ku butasi n'umutekano mu gihugu muri rusange, akaba ari nayo ifite inshingano zo kuyobora igipolisi n'inzego zacyo. Urupfu rwa Ministeri Denis Monastiske muri iyi mpanuka ya kajugujugu wari umwongereje Yevhen Yenin umujyanama mukuru muri iyo ministeri Madame Tetiana Shutiak kimwe n'umunyamabanga wa leta muri iyo ministeri Bwana Yuri Lubkovic bose gupfira rimwe muri iyi mpanuka ya kajugujugu ngo ni ikibazo gikomeye cyane kuri leta ya Zelensky muri Ukraine. Nubwo nta kabuza bahise basimbuzwa abandi ariko kandi abo ngabo ngo bari bafite ubunararibonye bwihariye ku ngingo y'umutekano cyane cyane muri iki gihe bari bamaze bayobora iyi ministeri mu bihe by'intambara. Perezida Zelensky agaruka ku rupfu rwabo yavuze ko ari igikuba ndetse n'ibyago bikomeye kuburira rimwe abantu ngo bari intwari bikomeye bakunda igihugu biteguye kukirinda kuba bose bapfiriye rimwe muri ubwo buryo muri iyo mpanuka ya kajugujugu ngo ni igihombo gikomeye cyane kuri Ukraine n'abaturage bayo. Uwahise agirwa Ministeri w'umutekano mu buryo bw'agateganyo ni Ior Klimenko wari usanzwe ari nawe umuyobozi mukuru wa polisi ya Ukraine. Muri rusange nta muyobozi mukuru n'umwe muri Ministeri y'umutekano ya Ukraine n'umwe wasigaye kuko uko bakurikirana mu buyobozi bukuru bwayo ari batandatu bose bari bari muri iyo kajugujugu kongeraho n'abakozi batatu bayo bose nta n'umwe wahondotse iyo mpanuka.
Waba utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashajeri apfa buri kanya? Hari amakuru dafite. iFix Technology Limited imaze imyaka irenga itanu ikemura mwe n'ibyo bibazo. Ubu tuvugana kanda wa eshatu akadomo iFix akadomo rawa bikemuka ako kanya. Ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza, ni muri iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts. Kurundi ruhande ni benshi mu butegetsi bwa Ukraine nabo bakomeje kugaruka ku rupfu byihariye rw'uyu wa Ministeri w'umutekano Denis Monastirsky. Nka Depite Maria Mezentseva wabaye inshuti ye kuva mu bwana ati ni igihombo gikomeye cyane kuri Ukraine mu gutakaza uyu mugabo. Byongeye noneho mu bihe nk'ibi by'intambara mu gihe twese twabonaga ko bidashoboka, ariwe wadukanguriye kwegura intwaro, kudahunga no guhangana n'Abarusiya. Ati ntabwo yaryamaga igihe cyose amasaha 24 ku yandi mu minsi yose 7 y'icyumweru yahoraga mu kazi akusanya ibibera ku rugamba n'ahandi hose mu gihugu akageza ku banya Ukraine isura yuko igihugu gihagaze. Nyakwigendera Denis Monastirsky yabarijwe n'ubundi mu zindi nshingano zitandukanye mu butegetsi bwite bwa leta ya Ukraine mbere yo kuba ministri w'umutekano, ariko mu buryo bwa politiki yahise nanone akurikira Volodymyr Zelensky guhera ku munsi wa mbere wo kwiyamamariza kuyobora Ukraine. Ni mu gihe Zelensky yari akiri umunyarwenya w'umustar, akaba yaraje nta n'umwe mu bya politiki witeze ko yatsinda amatora cyangwa ngo abe perezida w'igihugu, bakagira ngo ni n'igiparahari uko byari bisanzwe, ariko bakabonageze ku ntsinzi mu buryo bwatunguranye. Hanyuma agategeka iki gihugu cya Ukraine bibwira ko wenda wasanga atazanabyivana imbere kuko atari yarigeze abarizwa mu myanya iyo ari yo yose ya politiki n'ubutegetsi mbere y'ibyo ngibyo. Nyamara mu gihe gito gusa baze ku butegetsi akaba yarahise ahinduka umurwanyi ndetse n'umuyobozi uhambaye wa gisirikare, ndetse ahubwo na perezida wa Ukraine wanditse amateka gusumba benshi niba atari na bose ahubwo bamubanjirije. Abandi rero nkajya kwigendera Denis Monastirsky, uyu wari ministri w'umutekano wapfiriye muri iyo mpanuka ya kajugujugu kuri uyu wa gatatu, ari mu bagendanye nawe igihe cyose, akaba ari bo banyapolitiki cyangwa bari bamenyereye bya politiki impande ze. Nyamara nanone uretse iperereza ubu ngo buriri gukorwa n'inzego nyine ziperereza n'ubutasi muri iki gihugu cyaba cyihishe inyuma y'iyi mpanuka ya kajugujugu Yarimbuye ubuyobozi bwose bwa Ministeri y'umutekano muri iki gihugu cya Ukraine. Ikindi nacyo cyaje guteza urujijo rukomeye ni uburyo amakuru atavuga rumwe kuri kajugujugu bwaya aba bategetse bari barimo ubuyobozi bukuru bwa polisi bwemeza ko yari kajugujugu ya leta, imwe mu zari zisanzwe zikoreshwa n'ishami ry'ubutabazi. Nyamara hakaba abandi bayobozi bakuru nabo mu nzego zitandukanye z'ubutegetsi bwa Ukraine bemeza ko iyo ngiyo yari kajugujugu y'intambara yo mu bwoko bwa Puma zikorwa n'Abafaransa. Ibyo biba ari bya kajugujugu binini bishobora gutwarira rimwe abantu 20 imizigo myinshi bigapakira n'imbunda n'amasasu. Kunyuranya ku makuru nk'ayo ngayo y'ingenzi ubwabyo, inzego za leta ya Ukraine ntizivuge rumwe ku bwoko bw'iyo kajugujugu. Byatumye na bamwe batangira kuvuga ko wasanga aho bw'iyo kajugujugu yaba itarahanduwe n'imitwarire yagoranye. Ibyo ngo byaba atari byo, ahubwo ko bishoboka ko yaba yarapimwe ibisasu bya bisire ingabo z'Abarusiya akaba arizo zayihanduye cyangwa se abandi bakorana nazo mu bice yahanukiyemo. Icyagoranye cyane no mu guhita hemezwa ko ku bwoko bw'iyo kajugujugu ni uko icyasigaye cyonyine kigaragara neza ari urugi rwayo n'igice kimwe mu byuma byo hejuru yayo bizunguruka biba bimeze nk'ibihoro binini yiguruka. Mu mashusho yagaragajwe rero aho yaguye, ibyo ngibyo ntabwo bihagije ngo habe habengekana neza koko ngo yari kajugujugu bwoko ki. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika, Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH, turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 20 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.